Nose man, tuye muri izi karitsiye. Ari naho nuye byatari aho hepfo nyine. Nose man, muri izi karitsiye zanyu nihe bashaka umukozi? Ayayaya. Hano ruguru hari umubosi wabuze umukozi kandi aramushaka bya hatari. Ufite gahunda se? Gahunda ndi nayo, man. Abyo rata, ndimo ndanabibona byumeze nabi n'inkweto zarinze zakubanye ipasi nk'intuzi nk'ipine ry'imodoka. Hariya ruguru, niba ufite gahunda mbwira murangiye. Ndayifite, wowe mbwira ngo ayaya, akazi karaha je, man. Akazi karahari neza cyane. Ndi tutarafa. Kandi bahemba neza bya hatari. Urareba hano hantu kuri izi senyenge, hariya iki gipangu nyine cya senyenge, urazamuka gato hariya ruguru urahabona portail, urahasanga umugabo arahagaze, ntaribi ushobora guhita umubona, ntaribi kandi kandi aramushaka bya hatari. Urakoze, man, bro, urakoze. Ntaribi, ntaribi. Kangere, kangere. Gira, gira. Kangere. Se man, ko bari bambwiye ngo muri iki gipangu cyanyu harimo job, urabizi neza? Job se? Ah, job simbizi pe. Uruwano? Oya, ntabwo ndubina. Ariko naguhamagara umwana wa hano akakubwira nari. Mukoringe, man, ndi ku bukene. Muhamagara, umeze nabi se. Wabakoze, man. We Dani. Va hano sha. Sohoka kandi. Ase kutaza. Bimeze gute se, man? Poweri, man. None se uje gukora icyaha cya nawe uri muri za mayibobo zirirwa zitwika? Reka reka kamani, njye mba ndi kwishakira job. Uri Ahubwo gushaka akazi se? Ka oji, man. Baba we, mbega amahirwe ngize! Akazi kari kanyishe. Uri gushaka akazi kameze gate sawa? Njye, man, gapfa kuba ari akazi genda akora. Hano hari akazi kenshi kenshi ariko. Ibyo nibyo nshaka. Nibyo Rero. ushaka? Eh. Hari ukoza ibyombo, gukoropa toilette n'inzu, nawe urabyumva nyine, kuvoma kandi amazi ntabwo aba hafi, urabizi. Uzabishobora? Se kazi se bro, ubwo ako ni akazi? Wumva ye, wumva ngo ni akazi, ntaravuga no guteka. Amaye, njye, man, ntabwo nakora akazi nk'ako kare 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 shwi. Ubwo nawe uri muri za mayibobo rero. Ariko se bro, kuki winjira nta muntu urwaye ikarita? N'ubundi reka wayihaye vayo. Sawa, bite? Ni byiza. None se, man, muri iki gipangu cyanyu nta mukozi mukeneye? Ntabwo mbizi, reka nze njye kukubariza viye. Genda umbarize, man, ihute, zara ngufatire inkweto. Mama Munyana, nananiwe kukwibagirwa, ibuka cyane ubwo nagutumagaho, Munyana, kungusuhuza. Papa, waba ukeneye umukozi? Waba umuntu mbwiye ubona arashaka akazi. Ese petit, wamamaye umukozi? Ari hariya dore kuri portail, ahubwo genda mwivuganire. Nsanze ari byo, igihe waba waratangiye uzerera utaranavuka byaba binyoroheye, nicyo kintu waba ukoze kizima kuri uyu munsi. Reka mubwire aze rero. Ok, genda ugaze twivuganire. Umva, man, bro, genda mwivuganire. Ndabizi, man, ubu muri iki gipangu harimo job, tugende aho tugende. Mbaza se, man, mwatetse iki? Ibiryo. Mwiriwe. Mwiriwe. Papa, dore nguyu wa mukozi wansabaga, dore nguyu ndamukuzaniye. Cyambaye nko komera rwa furuma, mwana wawe umaze iminsi ugenda, noneho ni bwa mbere uvuze ijambo rizima n'akazi kari kazinyeje muri uru rugo. Dore ngaho aho mukuye, reka nigendere mumusigarane muvugana. Ok, noneho ugenda wowe uborosa yangona na byabyo bisohoye hanze bibe bitura akazuba, ngo mu gihe ntabwo n'uyu mukozi nibwo bitungane neza. Reka ngende. Ah, twikomereze, harya ngo ushaka akazi? Nyine ni nacyo cyari kinzanye ahanini, ariko no ku bufashwa bw'amaguru. Ese uje gute, uturutse kuri uyu mugabane? Wa. Bose ahubwo wowe mbwira amakuru y'akazi, ndi kumva ibyo ngibyo ni ukurondogora. Mbabarira, mbabarira umbwire ntangire nkore. Akazi uko mbibona umeze nk'umuntu ewane nzanda wese nkaho yakuzengeje gusa, ariko hano nubwo tujya dutinze ariko turarya, ariko tujya twanakoze. Akazi ko karahari, ahubwo sinzi niba wakabasha. Njye nakapfa kuba ari akazi, nakabasha kose kakabamo kose, wowe gapfa kuba ari akazi. Mbabarira ahubwo mbwire. Akazi ndakaguha, ariko uburyo umezemo ndi kubona umeze nk'umuntu wagira inzara ufite iruta imyaka ufite. Bose kubona se akaboko katarimo nta no kubera bodyguard buriya. Ufite ibiro wajyana iby'amajyane. Okay, ariko ntacyo nkwibwira akazi uhita utangira. Ntaribi, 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 ntaribi. Okay, akazi ka mbere ni ukuborosa ingona. Gusa ntabwo n'akazi ka kabiri. Reka reka bose, buriya ntabwo ari ugusara, ndi kwitoza uburyo nzajya mbabuka ndebuka unumye korogate n'uburoso. Umva ko ugiye ko mwawe nose ndaguye ko nzajya gutuma uburoso na korogate, ahubwo ngura akazi ka kabiri nimba wagakora. Ntaribi, mbwira. Akazi ka kabiri ni ugucisha ibyana by'intare. Akazi ka gatatu Kamu kamu se. Okay, tukubona. Turuka muri zose comedy. Turabakunda cyane cyane. Hi bataramu, ni Cedro kuva muri Zose Comedy. Cyangwa se no kuri subscribe telefone yawe wandikamo Zose Comedy kuri YouTube, ni wantu kugirana comedy zacu umunsi ku wundi. Nizeye neza ko ari ukurushaho kugubwa neza, twishimye twiyemera Zose Comedy. Icyo usabwa ni ukora subscribe. Ndabakunda cyane. Murakoze cyane, ni David guturuka muri Zose Comedy. Gusa icyo mbasaba ni kimwe, subscribe kuri iyi channel yacu kugira ngo mukomeze gukurikirana amavideo. Ikindi cya kabiri, ewa mukunda makunda ni rwinshi kugeza n'aho mbakunda kurusha ibiryo. Hanyuma nukora subscribe abona koko wayikoze, nintoragura amafaranga nzakugurira akantu, ewa waba uri umurokore, w'umuyisilamu cyangwa umubere. Turabasuje, nitwa Chris, nkaba nziho muri Zose Comedy, mukaba mudukurikirana kuri Zose Comedy. Turabasuje, bye bye. Muraho mwese abanyarwanda. Icyo tubasaba ni ukora subscribe kuri Zose Comedy, mugakomeza guteza imbere tara z'abanyarwanda. Mwaba mukoze cyane. Ciao ciao, turabakunda. Yo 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 yo, murakoze. Yari Mr Serge uturuka muri Zose Comedy. Turabakunda cyane cyane. Icyo dusaba ni kimwe, ni ugukora subscribe nyinshi cyane, icyo kintu tuhakundira bya hatari. Mwandemo.